Papa kampamagayira, mwitabe numva icyo nshakira. Yego pa, mumeze neza? Nanjye ndakomeye, ndaho i Kigali meze neza pa. Iminsi 5 maze i Kigali se, uzi ukuntu byagenze se? Nta kintu ndakora. One day, umunsi umwe, pasiteri yarapfuye, turara turasenga. 2 day, umunsi wa kabiri, shehe arapfa, turara turasara. 3 day, umunsi wa gatatu, umuririmbyi arapfa, turara turaririmba. 4 day, umunsi wa kane, umuhinzi arapfa, turara turahinga. 5 day, umunsi wa gatanu, igitangaje pa, indaya yarapfuye, turara turasambana.